Mande kostifo egome. Yarangiza amugejeje mu rugo amaze kugubwa neza, yarangiza nikotansema. Yewe Isirayeli we, mbese urumva ijwi ry'Uwiteka nopara zanima ndikostifo edrome. Mbese uzageza ryari kutumva ijwi ryanjye? Ninaniwa sikita erayi. Natumye abanuzi, ntuma intumwa, ariko wanze kumva, wanze kumva umuburo wanjye. Urangije uvunira ama ibiti nopera zonema mu matwi henima ndikostifo edrayisire tandromenefo ewasikinima. Mbese ko umujinya wanjye ukumanukiye, urahungira he? Helo pada ndima ndiwisafo edrome. Niwumve ijwi rya Nyiringabo, Imana ikomeye, Imana y'ibyaremwe byose. Yewe Isiraheli we, mbese uzageza ryari kutumva ijwi ry'impanda? Yewe dore tandromenefo hewasikinima. Mbese ko igiti, yewe nitanimasefo era igiti henomedadikostifo erwo. Ndakumva mama erasanima ndikostifo ego tandromenefo ewasikinima. Igiti herazone mandiko mandikostifo egome. Ndakumvishe Mana. Mbese ko nopesanima ko igiti noperazanima ko nkokoye amashami nodrefo de masikinema, ngakokora ibyo wari wishingikirijeho, ibyo wiringiraga, ngakoko. Yewe Isiraheli we, mbese ko nakugiriye neza, ngakubaka, ngakugwiza, ariko ukanga ukagoma, uzageza ryari? Dore ndakokoye, ndakokoye kuko wanze kumva umuburo wanjye, ukarengwa, nkaguha nkakugaburira ukarengwa. Yewe ko nari naraguteye, nkakumeza, nkagukuza, kugashora imizi, niki cyatumye ugoma ukanga kumva ijwi ryanjye? Nitanima ndikostifa ego tandromene fo demasikinima shadimini kostansoma. Dore ibyo wari wubakiyeho, ibyo birarangiye. Ngeze mu bushorishori bwawe, dore ngezeyo noperazonema. Hallelujah. Yewe irari wari ufite ukanga kumva, dore ndakokoye, dore ndakokoye dopesanimandiko. Ibyo wubakiyeho ukubakira ku bizira, nkaguhana ukanga kumva, dore ibyo ndabitsinsuye nedanimandiko stifa ego tandromene fode masikinimanda. Hallelujah. Ni wisadomasi. Dore ibuye ry'urufatiro, ibyo ndatsinsuye, kandi ngeze no mu buturo bwanjye bwera, kuko mwanze kumva nkabahana. Mbese ni gute umugabo tandomenefo edrome yarambagiza umugeni, akamurongora, akamugira umugore toblesanimandi kostifo egome, yarangiza amugejeje mu rugo amaze kugubwa neza, yarangiza akamubona ari gusambana? Ndababaza, mbese ibyo ari wowe byakunezeza? Niko mvugana namwe, yemwe aba narakoye nkabacungura. Nkabagirira neza, nkabaha umugisha, ariko mwarangiza mukagoma, mukanga kumva. Nicyo gituma Uwiteka uje kubahana. Noblesse animandiko tandromene fodemas. Dore mwumvishe ijwi ry'abahanuzi, murangije muraninira, mwanga kumva, nange ntiyizi. Hetandimandi wasikita herome ndakwa mana mbaba henimandi wasifo erayisire iri fode naye urakora. Yewe Samweli we, mbese uzageza ryari kuririra Sawuli, ko ndamutumye akanga kunyumvira, yarangiza akagoma, nkamutuma ku Bamaleki ngo agende abarimbure, yarangiza akarokora inyamibwa? Hetandoma kostifo ego tandromene fode masikirima. Ese uzageza ryari? Dore manutse kwitoranyiriza, kuko benshi barangomeye. Narabatumye banga kumva, ndabatuma barangije bazana inda nini. He, inda nini! Mana mbabarira. Bazana inda nini mu murimo wanjye, barangije baminina umubu, ingamiya bayimira bunguri. Hetandima nobilisakonima. Mana, ingamiya bayimira bunguri. Barangije umubu barawuminina. Abakene abo ntibagira ijambo, abadafite amafaranga abo ntibagira agaciro. Barangije bimika abo ntahamagaye. Nicyo gituma njye Uwiteka manutse nkagera no mu buturo bwanjye, narangiza ngatoranya. Yewe Samweli we, zamukana ihembe, uzamuke ujye i Betelehemu, kuko namaze kubona umwami dafodema tandromenefo uzayobora Isiraheli, kuko Sawuli yanze kunyumvira, yarangiza akarokora umwami Agagi, akimika ibigirwamana. Yewe Samweli we, rekeraho kurira Sawuli. Peraza n'imandiko tandromene demase. Ese ko naguhaye urubyaro, ngakugirira neza, wa mubyeyi we, warangiza uyu munsi ukaba utari kunshima, uyu munsi wa none ukaba uri mu busambanyi? Wari waransabye kukugirira neza, ariko ubusambanyi burakubase, inzoga zirakubase. Hetandima ndi wasikita tandromene fode masikinima. Mbese ni gute ibyo uri kubikora? Niki cyatumye utashima ngo wibuke cya gihe uri mu marira, utukwa n'imiryango, usuzuguritse, ariko nakugirira neza ukabyibagirwa? Perazonema tandromene fode masikinima. Ndakumva yego. Yewe, ko nakubakiye, nkakugirira neza, nkagutabara wari mu bukode, umeze nabi, usuzuguritse, ariko ndakubakira, nkugirira neza, ndagutuza, warabaga mu myobo usesera, ariko uyu munsi ntabwo wigeze ushima, urakora ibyangwa n'amaso yanjye. Mbese ibyo konje kubitsinsura, urahungira he? Tandomena hoditansema. Ndakumva, ndakumva ma. Yewe, dore wisasiye amarira, urayiyorosa, urambwira ngo: "Mana, nuntabara ni ukuri nzagushima, nzagukorera, nzakwamamaza, nzavuga ineza yawe." Ariko njye ibyo Uwiteka ntabyo negeze mbona kuko wabihise. Mbese kuje guhiga iyindi mihigo biragenda biti? Urangije uradamaraye. Mbese kwibyo nje kubisensura bizakumerera bite? Bizakugendekera biti? Heraza nima tandromene fode masikinimanda. Urakoze ma. Ndagushimye. Amen. Mana ishimwe. Urakoze Mana, ndagushimye kuko uri umukozi w'umuhanga, uri ibyiringiro by'abakwizera. Ijambo ryawe ni ukuri, kandi icyo ubuza cyose uragerekeza ukakirinda. Urakoze kubikoze. Kandi ko wesheje icyubahiro muri byose, kandi ko uje kurengera intore zawe. Ntacyo uzakora utamenyesheje intore zigutakira ku manywa na nijoro. Amen. Imana ibaha umugisha. Yesu abaha umugisha. Ni uko nyine bigenda iyo twatangiye twinjira mu mwuka, ni uko bitugendekera. Ariko Imana ishimwe. Umunyamakuru wanyakiriye cyangwa se waduhaye ikaze kuri kamera, ndagira ngo nkubwire ngo Imana iguhe umugisha. Ntabwo Amen. negeze nguha umwanya kubera ko hari iby'umwuka yambwiraga kuvuga. Ntabwo negeze nguha umwanya kugira ngo unyakire, ariko nguhaye ikaze. Hanyuma ndaza gusoza nsoma ijambo ry'Imana nk'umunota umwe, hanyuma dusoze ubutumwa Imana yampaye. Yego, ni ukuri natwe dutewe ishema n'uyu munsi. Kandi bavuga ngo ijambo ry'Imana ntawe uriyobora, uko ribishatse niko rigenda. Yego, hanyuma nagize ngo wenda tubanze tuguhe n'ikaze natwe, nyemera tuguhe ikaze hano. Hari nk'abantu baba bageze hano bwa mbere bakaba batakuzi. Ndagira ngo dutangire tunibwira nyine abadukurikiye. Yego, Imana ibahe umugisha. Nitwa Zakariya. Ni umukozi w'Imana. Abantu benshi bazi ku izina rya Bicyahe, ariko ni umuhanuzi, ni umushumba, ni umutambyi. Imana yarampamagaye. Amen. Ndanezerewe kuba hano ntambutse ubutumwa kuri channel zanyu. Yesu abaha umugisha. Yego, ni ukuri natwe turishimye kandi tunezerewe no kukwakira hano. Hanyuma rero nyemerera nanjye mba nsuhuza n'abantu badukurikiranye. Ni ukuri aho muherereye hose, mbahe ikaze kandi mwumve muguwe neza. Imana yitegetse birakomera. Ndabinginga rero mbasaba kugira ngo mutere agatebe, ubundi mukomeze mwumve icyo umwuka abwira itorero. Nyemerera, mukozi w'Imana, nongere ngusubize umwanya, hanyuma utugezeho n'ijambo uyu munsi waduteguriye. Ndagira ngo unsomere Samweli wa mbere, ni igice cya 16, hanyuma n'umurongo wa mbere, twumve icyo Imana yantumye. Kandi ntabwo ntinda, ndahita nsenga. Samweli wa mbere 16, umurongo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu, hanyuma nsenga Imana. Mureke dusome mu izina rya Yesu Kristo. Aravuga ngo: "Bukeye Uwiteka abaza Samweli ati: Bukeye Uwiteka abaza Samweli ati: Uzageza he kurira Sawuli? Ese Samweli, uzageza he kurira Sawuli? Kandi nanze ko aba umwami wa Isiraheli. Dore nanze ko aba umwami. Uzuza ihembe ryawe amavuta, Uzuza ihembe ryawe amavuta, ngutume kuri Yesayi ngutume kuri Yesayi." Ayo ni amagambo Imana yampaye. Yego. w'i Betelehemu, W'i Betelehemu, kuko niboneye umwami mu bahungu be." Kubera ko niboneye umwami ukwiye mu bahungu be. Mu bahungu berekeraho. Imana iguha umugisha. Amen. Imana iguha umugisha kandi Imana ikugirire neza. Amen. Ntabwo Imana izahora iruhanya n'abantu, ntabwo Imana izahora ibwira abantu, kubera ko hari abantu bumva ijwi ry'Imana bakaryumva kabiri. Hari abantu bumva imvugo y'Imana bakayumva kabiri. Amen. Imana yarambwiye ngo ntabwo abantu bose ariko bashize, nubwo umujinya wayo umanutse. Hariho abandi bantu batarapfukamira Bayali, bakibasha kumva imvugo y'Imana, Amen. bakibasha kumva ijwi ry'Imana. Abo ngabo Imana ije kubagirira neza. Amen. Imana ije kubarengera, ije kubatabara. Ariko ba Sawuli, ba Sawuli batigeze bumva imvugo y'Imana, batigeze bamenya ko Imana ibatumye, abo ngabo Imana ije kubakura ku ngoma. Imirimo ya perazanimandi kostifo edrai, imirimo ya nyuma iyo niyo izahesha iya mbere agaciro. Mbibutsa yuko kugira ngo ugere ku cyo Imana yavuze ni uko uzirinda icyo yakubujije. Niba ushaka kugera ku mvugo y'Imana n'icyo yagusezeranije, ni uko uzirinda icyo Imana yakubujije. Ariko ba Sawuli batigeze bamenya icyo Imana yababujije, uyu munsi Imana irabamanuka. Imana imanukiye ba Sawuli batigeze bamenya icyo Imana yababujije, barangiza bakagikora. Mupfuye mutageze i Kanani, mupfuye mutageze i Yerusalemu. Yemwe bahanuzi mutamenye icyo Imana yababujije, mupfuye mutageze i Yerusalemu. Yemwe bashumba mutamenya icyo Imana yababujije, mupfuye mutageze i Yerusalemu. Yemwe bavuga butumwa mutamenya icyo Imana yababujije, namwe mupfuye mutagezeyo. Imana idutabare. Urakoze Mana, ugize neza. Hembura imitima y'abantu bawe. Ubutumwa mpaye ndabutambukisha. Shyigikira ijambo ryawe, urishorere mu mitima y'abakumva. Abemera bakagukorera, abo bazahabwa ingororano. Hanyuma kandi n'aba bandi binangira imitima bagapinga ubuhanuzi, abo nabo bafite ingororano. Urakoze. Girira neza umuntu wese ukumvishe, yaba uhindukira, yaba utegereje ineza y'Imana ndetse n'uyishaka, babona ubuntu bwawe no gukomera, mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Amen. Yego, ndagushimiye cyane, umukozi w'Imana. Ni ukuri tunezerewe n'ubutumwa bwiza utanze. Nkunda kubabwira ngo uwumva niyumve, n'ufite amaso yo kureba narebe. Hanyuma hari nk'umuntu waba wifuza nko kuba yasengana nawe cyangwa se akeneye izindi nama ziturutse kuri mwebwe, yababona gute? 0780203577, iyo ni nayo nimero nkoresha kuri WhatsApp, wayimbonaho. Uramutse umpamagaye ntumbone, wanyandikira kuri WhatsApp. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Yego, ndagushimiye cyane. Murakoze cyane. Imana nawe iguha umugisha. Nyemerera nshimire abantu bose we mwatubaye hafi kuva ubutumwa bw'Imana butambutse kugera aho tubucumbikire. Reka mbabwire.